Ndayimaze mu myaka 13. Ntero. 13 terura. Yeah. Ndazimeze gute Burundi mbere yo kwaguruka. Kya Rutambi ni umwana kandi namwe nawe babwiye murabitsi. Rutambi jya ni umwana muto cyane. Ubwo babgahe. Kuri Rutambi. Oya. Kuri azu Rutambi yaradututse ariko. Ngo ntanjya mugira. Oya, ikintu cyo nasabye. Ndamukeneye Burundi. Ndo mutsinda wase. Rutambi. Nakize neza uyu nzomutsinda. Oyo ni umwana, Rutambi ni umwana uyo ni umwana mutoya. Aya ngo by'abakobwa ntago je ndabirimo. Cyo ni bya Rutambi ni twabiheje. Ese ushaka ndabivuge Rutambi barabyumva hakiri kare. Azo havara ariruka ntaranaje no muri cyo. Bagura gatumbi ya Rutambi yavuze ko kugira yemere gutsindwa karuko icuma cyo bacamunitse. Burya usanga ariko biri kugare ufite kuvuga ikintu kikaba. Naje nacyo nzomukura. Yes, like I'm not going to go to Kuriche, G, J, C, Media, Mosuza, Uri, Jose, Uri, Major, Major Guru, Urasazu, Rangerazuba, now we're Major Chigari, Banzinez, Kumuriche, Gatan, Kurigatan. Bano ari mu ntara yacu yagatana tu diaspora naho turasubije kandi twizera ko bameze neza nta gushidikanya. Uri Burundi, Uganda, Tanzania, Kenya, Congo, aho wirereye hose wumva ikinyarwanda, turagusubije kandi twizera ko umeze neza. Niba utameze neza, ejo bundi bizahinduka umere neza. Umunsi abahamanuka, ejo bakaba barazamuka, ubuzima niko bumeze, niko turi ku isi. Ni Anaconda, umusore wacu from BJ, yasitiye mu Rwanda. Aje mu competition na Rutambi ibintu birimo kugenda bifata indi ntera byatangiye kuba international. Nimwe kuvuga ati I Burundi ndabizi neza ndumwe mu basore baho rekanyarukiye no mu Rwanda ndee mu basore baho naho ndebe koko uko twakipima. Anaconda turakwakiriye cyane. Urakoze. Amakuru y'iminsi. Meza. Okay. Turakwakiriye Anaconda. Urakoze cyane. Yego. Amakuru y'iminsi. Ni meza tu. Meze neza. First of all, ndashaka twaze ndahera kuri uwo mubiri wawe ukutatse kose. Izo tatu zose zikuriwe zifite ubusobanuro cyangwa ni ugushyiraho by'umurimbo? Oya, zifite ubusobanuro ariko si ngombwa kuza kubusobanurira. Hari nako umuntu akanditse ngo ni Eminem. Ryari izina nyine bari basanze banzi. Mbere bari bakunze kuri Eminem. Eminem, M1. Anaconda ryaje gute? Bivanye n'ibikorwa nagiye ngenda nkora. Kurazi Anaconda kari kindi kintu. Anaconda nzi ko rwa ruyo karwa rundi runini. Nuko nyene. Oya ntagari nini cyane ariko irakaze biteye ubwoba. Irakaze biteye ubwoba. Ni ntago twovuga ngo ni kinini cyane kuko ari izindi nini. Ariko yo iragereranye. Ariko iragize ikirakaze. Gutyo batakwitiriye wenda nk'intare cyangwa imbogo cyangwa ikigo ari byo bisimbona bifite ibigufu byinshi. Anaconda ifata akabanza ibyo byose uvuga yobiniga cyangwa wakwite nka cya jaguari oya cyangwa cya tayiga ibyo byose biza ari bito kuri Anaconda. Ninde muntu wari ku isi niba wibuka neza umuntu wari ku isi iryo tsina ryavuye gabasha mbuga nari nagusobanuye ko ari ibikorwa ni ibikorwa nibazaga nk'umuntu wa gato mpamvu atari ibintu Rutambi akora cyatasha ni Anaconda kabisa niba mwibuka ibyo ndibazaniye akese ya akese done. Nyuma rero yo gushyika mu Rwanda uturutse Bujumbura uraje uje guhangana na Rutambi komantere zari zimeze gute I Burundi mbere yo kwaguruka. Kya Rutambi ni umwana kandi namwe nawe babwiye murabitsi. Rutambi jya ni umwana muto cyane. I Burundi ntabwo bamufitiye igishyika ntabwo bamufitiye ubwoba. Ubwoba bwahe kuri Rutambi. Oya ngo bavuge batanakunda we ibyo bikore byose nushyikayo muzaserera. Oya urabye igike amaze gukora ntarakora. Nike amaze gukora ntarakora ajya bagaterura ibyuma byinshi ngo kuruta ngo yenguterura amadebe bo nta urumva ntarambona ndi mu byuma sibyo. Ariko ntara nuko atarabiraba neza bujya kuri YouTube ariho video wanditse M1. Wanditse M1 gym. Tegereza kumbona.
hamagaheza karaba karama debe mba ndiko nero wachayi karama oji. Karama oji. Harijia muna shura kukureba ungana ngagurichi. Ufita kabuku kangana ngagurichi. Uru umusori wingana ngagurichi. Kavuka ti emi bie nubundu bubiaje lichari. Wataje kutoro wali ngarijari anako. Tema zengu miaka chumi ni itatu. Chumi ni itatu terura. Ya. Mani mamumba muzi isazi na uria. Ah ni kawaida. Eh? Kawaida. Imyaka 13. Uranabikora byo kubyigisha cyangwa se no kubyikora nka sport zawe gusa. Cye ndabikora kuko ndabikunze. Mhm. Amayiganwa uherije kujyaho cyangwa nayo ari wakora. Amayigano. Mhm. Amayiganwa yo guterura biremere yapana ibyo ngibyo twavuze byo kuza mu Rwanda wenaguje guhiganwa na Rutambi twaba tuti uraje inahangaha cyangwa se mu gihugu imbere habaye amahiganwa ugiyemo urayatsinze cyangwa se uratsinze uniho naza nategura kuza ndasohoka ni gutangiye ku Burundi kawaida abo twahuye bose narabatsinze bose warabatsinze abo twahura bose narabatsinze niyo mpamvu natanguye kuzana genda ngiriki sohoka ariho natanguye yari zokumva Tanzania Kenya hehe Congo Gosko witeguye kuzatsina nako? Urutambi kagiye gukurahira aho twinikaga. Ah. Ko natwe inangayirwa terura ibyuma tukagira ubwoba. Bijya ni ibintu bito. Eh. Urumva yatsinze abitwa ba CMF yatsinze bande bose. None bose abanyarwanda se? Eh. Eh n'abanyarwanda. Niko ko nacyo ndiko ndabwira abarundi. Abiyongoje narakuye mu nzira. CMF yigeze kumbwira ngo njyewe ngo aho kugira ngo uzahangane na Rutambi. Gosko CMF Rutambi yaramaje kumutsinda. Ese bujya CMF? Eh. Uraba ujya mubiri wiwe omwe basireka mvugire gato gato Rutambi da sivyo urabye mubiri wiwe ko arabagwanje ukaraba wa Rutambi bona bise acha wowe na Rutambi murumye twe turakora niyo mpamvu ro tegeretwa guhura bimwe na bimwe ndibaza mumaze kubibona abimaje kugaragara bimwe na bimwe bamugani ibirimo ibyerekeranye no gukurura ibimoto mwese mwari bikoko twarabibonye Bijya byo nibintu byanje. Eh, bijya nibintu byanje. Namamodoka nibintu byiwanje. Ko nawe akubwira ati ibyayo byose aho yiyaminiye cyane kuruta handi munsi twagiye muri gym. Yumva ko ari byo bya mbere bikaze. Eh. Nta kibazo. Kuko byose ndiyize. Hose urize. Yeah. Noneho rero wowe ukurikije uko wabonaga hirya iri Bujumbura n'ubwa mbere ugeze mu Rwanda n'ubwa mbere ugeze Kigali wayibonye gute Kigali yewe? Bo Kigali ni best meze neza kandi nakunze imico yawe. Kano ka mbere waryoheye ukigera muri Kigali nawe? Yeah. Kigali si ngombwa kubivugira. Oya nacyo wanavuga ko n'abandi banyamahanga benshi iyo bageze mu Rwanda navuga ati yewe na vraiment. Kigihugu nifuje no kuzakigaruka. Oh Kigali meze neza. Kiri cyambere. Kandi abantu baho kweri. Bagira ukuri. Yeah. Bameze neza. Niho hantu ushobora kuva guna rimwe ukajya mu yindi ntacyo wikana. Nta kibazo kwigerugira rihuri. Kuko waba kwitayeho sana. Igihe ufite kugira ikibazo urumva bacyumva gusa ngo uvuye ahantu. Barakwitwararika sana. Yewe anakabisa. Munyamahanga hano mu Rwanda byo bafashe nk'amata y'abashyitsi. Nabibonye. Ubona bituruka kuki? Niyo witegereje wowe. Bo, ibyo ni ibintu banza ku kwigaho kwanze. Eh, nkamenya ati bipfa kuki iki ibintu nk'ibyo. Eh. Uyu mwanya sino menya ngo ni iki ni iki oya. Kandi ariho nkihashika. Ariho ukihashika. Eh. Ariko mpamye cyo mpamye cyo nashidikanya kuva washyitse uzajya ugaruka kenshi. Ntigirizwa uza ngaruka. Wajyohewe. Bo, ni sawa nakunze tu. Aha, bijye byawo nako byigeze kugwa nabi wabonye bimenyere nabyo? Bo, injya. Injya hoho, injya ntitwobicaho. Eh. Ese kuvita isoni rero muri kamera. Oya. Anako, uko iyi muri magutara ibyuma muhanganye mu byuma, ibyawo ni ibikorwa gusa kuganira wapi? Oya. Eh. Ibyo byintuze byinjya oya ibyo tubiyoze kubera iki none kuko uraza Rutambi yaradututse ariko ngo ntanjya mu gihe oya ikintu cyo nasabye ndamukeneye Burundi oya Burundi ntabwo ureba ngiye narabimubwiye narabimusezeranyije na DJ Media tuzamanuka ni Burundi kuri match retour ndabwira tuti are igombe ibera hano mu Rwanda retour igomba kubera i Burundi nituramuka tutaje Burundi abantu bose bazabitwishyuza twebwe ntabwo tumeze nka zaca hano mwavuganye ko muzazana oya kubera iki mutoza tuka ko nakoze ibikwiye hano kubera iki mwumva ko finali tobera mu Burundi wacu ariko ikibazo ni kimwe rwumva impamvu twagerayo kuri icyo icyari cyabazo n'ikingenzi byarukujya gym mugaterura mukaro yidganwa
nibindi uti nabyo mfite ibindi nsamwe nkora nawe yavuga ati nanye namubonye ko yabikoraga hiryiriya nabyo tubikore urabyumva ariko nyirizina abantu bose arimo barazwishyuza bati tubanze tujye muri gym turebe duterure turebe uhigundi none ubuno babwira ati namwe muze hariya ntibyo kunda apanangare ibyo nakoze nakoze sibyo nakoze kandi nibisebe nabitahanye bisebe ndabifite nitanze bishoboka hamaje kubwanjye nifuza ko twakora finale mu Burundi kuko babisabye cyane ikibazo ryo ni kimwe urumva naze ibyo twasezeranyije abantu twaba tugiye kubatenguha mugana akoze kandi babonye ko naje icyo ni cyambere cerekana ko ntabwo bafite Aiko rubara none utambye arimo kuvuga ejo ngira ngo murimo gukora avuga ati niba ashaka mfite ikintu gihari ati bindi byose twabireka ahubwo tukajya muri gym urabyumva kuko ni abantu bari badutegeye oya icambere cyo yaravuze ko nta gym ziri mu Burundi kero niyo mpamvu nguma ngwanira aze tugende mu Burundi finale tuye oya kuza ko sinje bikwemere sinje bikwemere tugemera abantu ibintu byose maze kuvino nabikoze byose nahejeje mwebwe mukongera kandi mukitura ngo murahe si retour ni match retour n'ese wakina match ari gusa wakina match ari guza nawe tuzazi Burundi tuzazi Burundi ibyo ushaka byose ko dukora nabyo tubikorereye kuko urumva uramutse uvuze ngo ntago nguri bujye muri gym nahangaha aho zikina abantu bahita bavuga kandi nawe urabize mu commentaire yatinye apana natinye ese gute naye gutinya nkemera kuza mu Rwanda urumva nyine rega ushora kuhagera wareba Rutambi uko uza amaso Rutambi cyangwa urebye ikindi none igikuru barabanze barabe ibikorwa twakoze kwanza barabe ko harimo umwana ari muhana oya nta mwana urimo muri mwese muri inyume muri biko ariko urumva nanone uramutse ugiye mutagiye muri gym cyaba ari ikindi kibazo bashyiraho akantu ka question mark ubundi rega nibyo mpamvu nimo kukubwira ngo ni match ebyiri ni match yare na match retour kandi match retour dutegetswe kuyikorera Burundi iyo yo ni ihame ahubwo nahanagize ere simbi kubwira hanga kuri DJ Simbi ere ere yabaye ni kawaida nuko je navuze ati abafana bamaze kusaba keshi babone gusa ko ndi serious ninjirehe mu Rwanda mure na Rutambi naraje twarahuye naragerageje kwerekana bimwe bimwe ko ndi serious mu byumba ndi kunkora nanjye rona nifuza ko yoza finali kabiri ese anako urumva wasubira yo mutagiye muri gym umvye ukuri bavuga ngo waje kugira gute naje ugira iki se nabyo nakoze ni nibyo wakoze ibyo gukurura moto ibi ni ibisanzwe ebujya uja mu kayikwenge njye nabo najya nkoze ko kwatangira nabo nabibasha urabyumva Bonye sero natanguye kwerekana. Eko ndi serious. Nimba na wale serious. Naze tujabwe. None se waba umusize angaha wanze ko mukora akavanga giye kuzaza gukora. Twakoze. Twakoze. Muri gimo mutagiye mari byamenyere ibinaga naga bimenyere. Ibyo amamoto n'ibyo byose. Ibyo naga rika. Sinibyo namuboneye ko. Akazi wunda akazi ka Rutambi n'abafana bose bamuziho naho kujya muri gym. Naho kujya muri gym. Hose gym ziriho. Nyine ziriho ariko ikibazo none mwe mfite ikibazo ikibazo dufite no waje mu Rwanda oya ikibazo nuko waje mu Rwanda ukaba udashaka gusiga DJ gym yikora urabitekereza gute wowe naze tujabwe waba byumva wese anga commentaire waba wumva iki kiganiro u commentaire bashyiraho oya yaratinye abana gutinya nazo nyine serious naze dukore iburundi oya nyine iburundi ho tuzazayo ahubwo dushyira itariki yo kuzayo tuvuye tuti dushyira itariki yo kujya iburundi ahubwo match retour igomba gukorerwa kuri itari ni tudaje noneho nahubwo bazabitubwira abafana batubwire bati noneho ndushaka tu nako ani subscribe kuri channel yanyu mwara tubeshye wumvise commentaire yari mugoro bwa mu mbere umuntu yavuze we one ashishikariza n'abandi ati ndabibonye bana bati pe ni serious muntu akore subscribe kuri channel wabibonye kubera iki babona ko ibyo tubabwiye turabikora ubuze urumva nyina babwira ngo tuzaje Burundi ni tujyeyo nkazabasobanura iki none none kubera ikumva ko nawe hose gym Nyine ni gym ahubwo ngiye nimba ndakubwira ngo Rutambi amenyereye kuri gym inaha mu Rwanda nicyo kintu abantu bose bamuzi mu gutera abantu bose yagiye batsina mu guterura nta wigeze atsina mu gukurura moto nta wigeze yigeze atsina mu kugira gute bose yabatsinze muri gym Anaconda yaje kubera abafana none tubwiye yo aratsinzwe aratsinzwe abafana gute iburundi kuza mu retour azaza gukora retour neza urumva yabuzwa n'igikuza retour yazaza agomba kuza se buryanje muri gym kweri oyo ugomba kujya ako sana ko tuvugishwe nawe shyira mu nyura bwenge utekereza icyo afite nibise bibiri cyaje shyira mu bwenge sarahita uga ati hore tubikwa oya sindi ko oya urumva kiza kiba kirimo muri gym muri gym nago hakora hano ku mwavu oya hakora mu maboko harakora none icyuma rugifata uragifata none wowe ufata icyuma ufite ibise anako kugifeza kugikura hasi wowe wowe nko kuri beshi kurye kuryama Sivyo? Erega kija mu ntoki. Icyuma kija mu ntoki. Ntekereza ko nzogira amaboko kuko cyo ndagishira hace nduza gusa icyuma sindagifatisha amaboko.
Abandi benshi abanyamahanga iyo baje bakagira mu Rwanda ikintu cy'ambere banza guhita babona bahita bati mbega isuku twasanze mu Rwanda mbega abakobwa beza twasanze ariko ntegeza ku cy'abakobwa cyo nabajya ya byo by'abakobwa ntago jenda birimo cyo ni bya Rutambi ndo twabihejeje ah zakumvira sha oya muri usanga ari byo byiwe ese bamugani uri hari umusportif umeze nk'amwe uje bijyamo cy'abakobwa ubu kwami ntago afata icyo mu kivange n'abakobwa cyangwa agacupa inzoga biravugije itabi byo ibintu byose tuvugiye ku bintu bibaba ibiki ibyo ukora siporo ntibyemewe hari abana benshi cyane rero akubona ungana gutyo bamubwira ati ibi nanjye ndabizi neza ko ni siporo birantunze n'ibindi byose none agahita avuga ati niba ari siporo ni ngombwa ko nkora siporo kugera ku rwego ho mba igikwi gutya mba urutare gutya ntakigore du siporo dusanzwe kugira ngo umubiri umere neza ni ngombwa komera mwana kona nka nk'icyuma bivana uko ushaka bivana uko ushaka kumera ukunze siporo buryo ubyisanga ese cyangwa gushiduka byabaye cyangwa se uvuga uti kuvuga ati ndihaye intego yo gukora siporo birakunda anako ubu ngubu wenda ibiro byinshi umaje kugera mu gutera ni inzara ese ushaka ndavuga Rutamba barabyumva hakiri kare harije ko azo havara ari iruka ntaranaje no muri cyo oya harije ajya tubwira ati giye maje kugera kuri toni nka rega nawe sinzi ibyo aterura oya ntago ndabizi kuko hajya afite kuvuga ibyo avuga atari byo twishikire ku itere tubipakire turabe yari ikintu kizanzetsa nuko ari wowe na ubwo mushobora kuzaterwa nkarambi ngo mwitahira nkasakura cyateru cyangwa se ibintu n'ibintu kajya kuzana umuganga akaza kuhakura gatumbi yaduha Rutambi yavuze ko kugira yemere gutsindwa karoko icuma cyaba cyamunitse burya usanga ariko biri kuba ufite kuvuga ikintu kikaba najye nacyo nzomukuraho Oya niba bijya nzazana umwazi kiriko kiramuniga tuzazana umwazi turabona aho ngaho ati wowe wari igenje ngicyo gitero tuzazana umuntu w'umwazi bitira bari inyuma ari butange support ku mpande zose igihe havutse ikintu mushaka mwabareka oya shaka ubu bareka uko nta kibazo ufite nayo yarimo kukumva aravuga ati ariko zana kondi ibyo urimo kuvuga wowe byibikise kazabibona bu Wa barundi bose bitegura intsinzi rero sasa. Ni gukora. Ese ubaye utsinzwe? Hahiganwa. Kubera iki se utavuga ko Rutambi we yotsinze? Nawe icyo kibazo narakimubajije. Arambwiye ati ntibishoboka. Ni nawe yavugiye ko agunda giye yo kugira ntsindwe. Icyuma kizanyica giye kuzanyica. Bo nacyo azobikora uko. None ngo ubuse nogenda nka terubiro ibiro ijana. Woce uvuga ati nibyo biro nterura gusa. Uteruye ijana na cumi, ugateruye ijana na makumyabiri, aho ziraza ibyo nabikora kubera ndamuronderaze
Anako, urashaka kujya gusatsirwa. Oya, akanije. Eh, jibiro ntero yabirazwe kandi hari hababize. Nuga ntero yibiri jana. Hari abo bvuga ati yabi hari impamvu yabikoze. Oya, none se wowe kuki utazaterura ngo bise. Gusa kugira ndamwereke twagiye muri gym, none se ibyo bashaka. Ariko nkabwo yati nkeneye finale mu Burundi. Okay. Nakibazo icyo mpamya cyo neza ndinashirikanye. Niyo umuntu yavuga ati giye kwitsindisha. Sha ndabazi mwese nawe ujya yemera kumva kwizima. Oya. Eh no kuri moto byageze aho mwenda kurwana mwenda kurwana. Kandi cyatangiye ari umuntu. Oya. Imoto je nayo kumvuga ari iby'amategeko. Imoto uzobona nkabijya bimoto twakweze je nicyo jya mbere kwe. Nicyo jya mbere. Kandi urabona ko byanankomerekeje. Bijya bimoto ipini irikirazungurukira irikirazunguruka. Kuko Rutambi urabona ni muremure. Sawa. Ijya mutayifashe wewe urabona ko agororotse neza muga urabona ko hari hakantu kariko karapfa hasi uyiduze gato gusa kantu gato utayikuye hasi tegereza guca izunguruka muga uci ufata ukayishira hasi nawe ukemera ukururuka ukajya hasi imoto ntinyiganga hey ariko uduga ija kantu urumva akantu gato ntaga ari ngombwa uyiterenga ije hejuru ya ibe nkiyivuye hasi gatonya gusa ipini cizunguruka Eka. Hey. Aranyaga nibaza. Nuko yifatiye hasi ukamera nk'uwayitsindi ayishira hasi kayitsindagira nko hasi ikume hasi. Nta gipini zunguruka. Ariko nawe yatubwiraga ati iyo umuntu yamajije kurambura amaboko yarambuye. Ntushobora gupeza ikintu ngo ugishyire mu kirere. Erega si nago nakubwiye ni kuyishira hejuru. Imoto ubujya nakantu gato gusuko urumva gato gusa. Kaje hejuru gato singomwe ngo yiterure. Itangure kuzunguruka. Haje nta kintu buri kurakora. Niko se ibanga ubundi mukoresha. Nuko mba mfite ingufu mu maboko. Ni ingufu mu maboko nyene. Ntumu nino. Nino. Namaguru arakora. Eh. Akusha uri inyuma hano hose ku izina ry'Imana. Ese ufite umudamu? Nta mudamu ufite. Ndiye guhita mvuga ngo yaragoye mu guteka mu rugo. Nawe. Guteka mu rugo yaba yaragoye rwose. Umuntu ungana nkawe. Bo burya kujya cyane rero. Kurya byo mu rugo ariko navuga ko urya navuga kurya byo mu rugo pana inja pana inja. Niko anako. Numva nako navuga. Burya Rutambi ari ibintu azavuga bimwe mba numva ko byumvikana. Urabona kujya ni kujya nubwo ujya nkenya. Mugazi ifite akamaro. Cyo nibyo bya mbere. Singombwa ngo ujye bijya byinshi uri kura Uchumera kujya kwingurube nka kujya amyabwira ujya mu. Abwira Smith. Smith we. Ngara rya kagura. Kujya ni kujya ntagari sport ijya. Oya. Wo mubwira se yerekaninda. Wape simo kyabya. Simo kyabya de Burundi Burundi. Umva yaratujijisha tujijisha inda yanga kwerekana Burundi Burundi Burundi. Kujya nibikunda. Ni mwabwira namwe mumaje kurya ngo nimwerekane za 6 pack. 6 pack twarazibereye. Urumva giye cyane nimo kuvuga. Urumva nko umuntu agiye kurambagiza. Navugaga kurya bya bintu by'abapapa mu rugo. Eh, apana kurya byinjya. Eh, nkavuga umuntu ungana nkawe ubwo bari umukobwa ushura gupfa kwemera ko bashakana. Eh, hari buriya. None kuba umukunda. Erega ntago ubwiye kugwana. Ajya bari ngo batinye ntago kintu kintu na gisport utabona. Ngira rero harimo ugwanko. Eh, harimo ugwanko ugakora nkako gikoresha ibyuma nyene. Aho kuvuga ati no muntu wawe nyene uragira nyine. Ukorosha. Ugashira nyoroshye. Nawe uvuze ati ushire sport zawe urumva ubwiye kwicana. Ubuse anako ufite girlfriend? Bo afite kuba ariko. Ha. Ubu urumva gihe gitageze? Jewe. Bira ni kubyigaho nyine nkareba. Ubu nta mukobwa mukunda nugira. Aya, kandi bose bamwe bantinya. Bose baragutinya. Bose barantinya. Ari niwo tuvuganye duhuye aje ahindura gahunda. Muvugana kuri telefone? Eh, ari ukuntu kuri telefone n'ibi biganiro hagiye nyine nabibona kuko ari ukuntu umuntu apunguka ujya mu biganiro. Uko ubu mubona sikabari. Muhuye amaso ku yandi agaca ahindura ngo ya. Ngo tuzunzo guhinyisha aho biba bihetse ntago subira kumubona. Oya sha. Nani se? Buriya na Rutambi no kumwiga aho buryo usanga atabafite. Nawe buri munsi uyu munsi ajya mbwira ngo ibyo ariko bibaza nuka bimaze mu bidiko tuzabigarukaho. Buriya nawe ntawe. Abashaka nyene. Nawe baramutinya.
twese twarakoze twese twarakoze Rutambi yarakoze narakoze mugahariho icyuma byari ukuntu raba umubiri w'umuntu ariko ntabye tuzabyerekana twerekana umubiri ewa na kabisa umwavuga ati je nakoze aha turabe wakoze ninde muri twepo wakoze cyane kuko inyama niho zipanga no vuga ati nkeneye gukora umubiri hana nkeneye gukora hana cyose no bipanga wakubita n'umuntu none we yakureba aka niyo mpamvu nyango muhora mwambaye ibipira mukabihishamo bo buri ibipira ni sawa ariko hari gihe nyene bishika ugasanga ari wakuzi nko mu biganiro mbwo byambara tuwa kubonyera kumenya yakubita maze agahita avuga ati sha uyu muntu tujya mu jamano uyu none urazi nkuba abantu bamaze kundamusa muri Kigali ebenshi cyane ni benshi kandi je ntabonze turahura ukumva ngo anaconda nkubu nari ku moto numva umutare Anaconda ngumugiye gukorera he gukorera he unzi gute ko narabonye ikiganiro cawe jo mvuga atanu saho ariko abantu barabyishimira byo biganiro byanyu fresh we narutse cyane hama kibazo ni kimwe kibazo ni kimwe barabyishimira ariko nta kantu tubona barungika nta kantu barungika kandi babona ko twakoresheje ingufu nyinshi murabakeneye gufata bagombe bakarungike nimero yanyu turaza kuza kuyishyiraho yego muyibahe bwa mataza kandi uko buriya tuba twavunitse mwari mwavunitse kandi mwamukeneye na recuperation twivuge turitanga cyane murafata umwanya mukabashimisha bakabireba bicaye banezerewe ariko ugasanga nta numwe aravuga ati wani nomero yawe gute ibiki ibintu nk'ibyo ntibarabe ni murabe mubigire turabikeneye ewa na kabisa abantu bari Burundi abari hano mu Rwanda abantu bose bafara yaba Rutambi abafana na Konda nimero turaza kuza kuzishyiraho ewa yugira gutyo navuga uti niba ndi n'ibihumbi 10 niba ari ibihumbi 5 niba ari amadolari 100 niba ari angahe kandi baba duteye intege kabisa ku muntu wese acavuga ati ibi ngomba ndabigira umwuga rero urumva ngomba nkore kubera ari impamvu uzo abantu barimo bambwira bati iyi gym ya Rutambi na Konda je mumbwiriza abera he nzanishyura kwinjira ngo nyirebe Bujya twebwe Burundi ni mukine bugi impamvu ndayikeneye bazori bazori ya ni beshi cyane bazori hamahera beshi cyane beshi niyo impamvu nanjye navugaga tuyikore yanga mu Rwanda babibone babone ko nta mikino hanyuma dutegure show y'i Burundi ibanishyure banaze n'abari ku mupaka n'abari mu Rwanda bashaka kuza kureba noneho iyo show ya Rutambi na Anaconda bose bamanuke baze yes anako ngira ngo mbere yuko tugana ku musozo ikintu kimwe wumva wabwira abanyarwanda ndetse n'abarundi bose Sha. Yego ari umuntu afite ibibazo byinshi. Nakuno babwira icyayi. Ibibazo byerekanye? Nje cyo umva babwira yaba bakora sport mu buzima busanzwe. Akora sport ubwo ntibabizi se supre. Ehe. Ni gukora no mwete nyene bivanye n'icyo bashaka kugera. Abana bashaka kwinjira muri uyu mukino wo guterura. Wababwira iki? Kero tambo yemenga yaramaze no kubabwira singombwa ngo nzi ndabivuga ko byinshi byo. Arababwiye kabisa. Abari Burundi nabo bashaka kwinjiramo bababwira iki none? Oya, urabona hariho kimwe gusa amaze kubona. Urabona uyu mukino turimo. Ntago ariko ari bose. Hariho urafite kuba wifitiye nk'uyu mukino urabona ibyo dukora. Ugasanga nk'umuntu arabirabye agaca ajya akaduka agatuka umuntu ntacyo mupfuye ntagi. Uriya kujya singari kaca he cyanke ngibi kugasanga Rutambi ariko baramutuka cyaje je bariko barantuka naga ari byiza ma comment muze muri aba byo mwandika ngo urabona ngana kone ko yangana cyangwa Rutambi kurangana ngo naga ari imyitozo ni bakababeshye ngo ni ibi ni shinge bitera ngo ni binini banywa baze badutandukanya baze badutandukanya uwo bazibunduke azi uraba umubiri wiwe uwazi aba basimifu barabe imibiri yabo Hama barabe Anaconda barabe Rutambi. Nchibona itandukanye. Okay. Anaconda reka mushimire cyane rero wa mugani. Kuri aka kanya nafashe kugira ngo tunaganire. Yego. Nshimire cyane n'abafana bawe aho baherere hose kandi babwiye nti mugerageze support yabo irakeneye kugira ngo mukomeze kugira ngo irakenewe cyane. Kugira mukomeze gukora. Hari namaze kubabwira finale iri mu Burundi. Aha nzokora ariko nzokora ariko nta birenze ntimwitege birenze ngaha oya. Birenze biri wacu Burundi. Okay. Reka tubwire abantu bose tubwire ngo niba utari wakanda subscribe tubwire ngo uracikamo. Ejo narabivuze abantu nagiye kubona ejo twiyongereho abantu bagera kuri 500. Ajo niyongera abantu bagera kuri 500 rwose bakora subscribe nabo rero niburimo kuri bakino kiganiro kikaba kirangiye ubona kiryoshye kugira ngo uzajye umenya amakuru yacu namenye ngo na Burundi tuzajyeho ryandetse n'ibindi byose uhishiwe ngiye kukuzanira gerageza usige ubyonzeho
kuri subscribe Burundi batunga abashuti benshi cyane matunga bakunzi benshi cyane babikore abone ko turi serie nabagenda mu Burundi navuye Burundi nashitse mu Rwanda kandi nabivuze mu biganiro ndazi bamwe ntago mwari mwabyemeye mugana rashitse Nanjye nimo mushimiye cyane reka dushimire cyane iri kuba dufashe kugira ngo amajwi n'amashusho abashe gutamuka nk'ibisanzwe njye bari Joseph Muvunyi kuri micro ndetse na kamera za GJC Media.